umva nkubwire Kayumba. Uri Kayumbu, nta nubwo uri na Kayumbu, uri Kayumbu. Uri wa mucanga y'iwanyu hari Kayumbu, hariya. Niba hari ikigoryi cya mbere numva kivuga ibintu bidafite agaciro, ni umuntu wa mbere. Uravuga ukabura igisubizo. Ndaje nkubwire, wowe nk'ubu ngubu uranenga ubuyobozi bw'u Rwanda buriho ubu ngubu. Hari ibyo rwakoze bigaragarira buri uwo ari we wese. Hari ibyo bakora uyu munsi wa none, umuturage wa none w'u Rwanda uko yaba ahagaze kose, ariko akumva ko mu by'ukuri afite umutekano usesuye. Ese nkawe wowe wanzererezi we washyanga, wowe n'undi kuri ishyanga, urumva u Rwanda we warumarira iki? Warumarira iki mu by'ukuri? Ibintu uvuga nta n'ahantu bihuriye nyine na politiki ukinane, ya politike y'abana idafite icyo ishobora kugeza ku munyarwanda uwo ari we wese. Uyu munsi wa none aho u Rwanda rugeze, we nta kimwe ushobora gukosoraho uretse kuba wavuga ibigambo, ahubwo ukaba waturumatiza abana bakiri batoya nkatwe turi aha ngaha. Njyewe ndagukurikirana cyane, ariko kugira ngo numve icyo bita imbesirite yawe cyangwa se ideoloji yawe iri suze forume. Eske niba warasize imiryango yawe kabiri mu Rwanda, wajya uyibaza ate se uyu munsi wa none mubayeho gute? Bari bakuririra iyo baza kuba bakuririra uyu munsi wa none, baba baragiye niba barahunze nkawe. Ariko wowe niba wakoze n'ikintu wahunze ubu ntiwanakivuga. Uri urwirikwazo ni ukuvuga bande ngo bamushahidi ngo bande. Niba uraneye kuzuza inshingano zawe nk'umunyarwanda, mbese uraguma aho ngaho wari gukora iki? Urimo uragenda nk'iki? Nyine ugere nyine uturongere nyine ugere guhomvomvwa ubugambo bupfuye gusa nk'uko ngo uvuga. Nta kintu kimwe ushobora kugeza ku munyarwanda, aho umunyarwanda ageze ubu ngubu nta kintu kimwe wamugezaho. Mbere umunyarwanda yaragendaga akagenda yakoma viza ahageze hose, agera gute ati kwinjira hano bamaze wishyure viza. Uyu munsi wa none rukemerewe ibihugu hafi 60 nta viza twaka. Wowe ubu ngubu nkawe aho ngaho nkaho muri Kenya uri kunyarayimbwira, wirirwa wihishahisha, wakubaza ati nibura mu banyarwanda nibura 1000 bari aho ngaho cyangwa bagukeneraho serivisi, wa serivisi ni bangaho serivisi, wakagabo we washyize agapira hasi, tahuze mu Rwanda wubake igihugu, baka igihugu. Igihugu kiragukeneye hinduka, cyo kunyanayimbwa aho ngaho. Nibwo tuka perezida, se perezida gukwaye iki? Perezida hari byinshi yakoze kandi akinakora, tukimukeneyeho. None wowe urumva twagukeneraho iki? Imyaka umaze uvuga mabwa nk'ayo ngayo, urumva yaza tugeza ku ki? Sawa. Reka mbasuhuze mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha y'Imana kuri babandi bayifuriza abandi Banyarwanda, Banyarwandakazi, namwe nshuti z'u Rwanda. Ibijya gushya birashyuha, kandi iyo umuntu agaragaje inzara zishobora kukujomba mu maso, urahumiriza kugira ngo urebe ko zahita ku ruhande igihe nta mbaraga ufite. Ariko igihe waba ufite imbaraga za nzara, urazifata kugira ngo zivunagure. Twishimire yuko FPR uyu munsi yarahije abaminisitiri, yarahije, kandi twabonye ibyo twabonye turangije tunabyibazaho igihe kinini. Minisitiri w'umutekano mu gihugu imbere mu gihugu, minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu, muzanyibutse yari yabaye nde? Minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu, abazumva kino kiganiro, muzanyibutse yari yabaye nde?
duheruka kugira minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu ku gihe cya Faziri waje gusimburwa na n'uyu nguyu wahoze ari umusirikare Nyamvumba wagiye kuzana Karisiti Sankara arimo kumugura mu bigwa bya Komore igihe yagendaga n'indege ya Air Rwanda bayishyizemo amavuta n'iki byose kugira ngo agaragaze ko ari ibihangange n'ibitangaza. Kuva icyo gihe cya Nyamvumba akimara kuva ku butegetsi byagaragaye yuko iyo minisiteri hari isa nk'iyazimye, kugeza kuri aka kanya simpamya yuko hari umuntu uzwi cyangwa se yakoraga mu buryo buzwi. Iyi minisiteri y'umutekano ubanza yabagaho mu buryo buhishe kubera yuko n'ubundi igomba kubaho mu buryo buhishe kubera ko igomba kwica Abanyarwanda, ikoreye cyane mu biyita impunzi cyangwa se muri babandi bavuga yuko baharanira impinduka kubera yuko ibyitso byayo byose niho biri. Baramutse batangaje uyiyoboye bakamushyira ku karubanda bakanamurahiza, byagaragara ko uwo bakorana uwo ari we wese icyo gihe yagirwaho amakenga. Noneho tuze kwibaza, ese Inkotanyi zaba zaragize amakenga nyuma yuko bashimuse Karisiti Sankara bamukuye mu birwa bya Komore, barangiza bakavuga bati uyu nguyu wamusimbuye kubera ko yagiye ku karubanda reka tumukureho, Nyamvumba bakamukuraho n'utumenye naho arengeye, niba baramwishe, niba akibaho, niba afunze, niba biwe mu rugo, niba ari ku rugamba, ntawamenye kuko yari umusirikare ukomeye wa wundi uvuga ariko yijyana. Yemwe na Kagame yigeze kumubwira ngo uzambona tuzabonana mu nama y'umushyikirano, murabyibuka? Mwibuka ako kantu ariko buriya kuki tudatekereza kandi turi Abanyarwanda. Uyu munsi rero bakuyeho minisitiri w'ububanyi n'amahanga barangije bamusimbuza Olivier Nduhungirehe, ngo aruhungire iki yagarutse naze bamubambe yo kavuna umuheto, kubera yuko nuwo bamushimbuje nubwo ari mubyara wa Kagame burya ntago bivuga yuko batamubamba cyangwa se hari ibindi aje gukora bikomeye bakaba ariyo mpamvu batamurahije. Buriya ariko birutwa n'ubusa, birutwa n'ubusa, biruta birutwa n'ubusa. Ariko muzambwire mu bantu babyara biruta burya ndashaka kuzabamenya ngo banza mu bantu babyara biruta n'ubu biruta birutwa n'ubusa bari muri babandi bateguye ibyo bita genocide yakorewe aho bita Abatutsi muri 59. Muzambwire ariko banza bamubeshyera hari bura niba mubeshyerara cyangwa yarari mu barimo kuyoborwa mu kigare nk'uko uyu munsi yarabayorwa mu kigare bakica abantu nk'uko arabayobwa mu kigare bakica abantu muri 94 kubera bya bindi by'ubufana n'ubucucu bwuzura mu mitwe y'abantu aho kugira ngo batekereze bagatekererezwa. Ise wabiruta yitwa nde? Ni mubyara wa Kagame, ntibazababeshye. Muzajye gukora ubushakashatsi muzibaza impamvu biruta birutwa n'ubusa yakomeje kuzamurwa mu ntera kandi afite se ukekwa muri babandi cyangwa ushyirwa muri babandi ngo bateguye ibyo bita ngo genocide yateguwe muri 59 cyangwa yakozwe guhera muri 59 batatubwira igihe yateguriwe leta y'Abatutsi kandi ngo nta bwoko bagira. Karero mbabwire inshuti zanjye, FPR nababwiye ko kuyirwanya atari ugufata amacumu, imiheto, imbunda n'ibiki. FPR kuyirwanya ni ukuvuga ukuri, tukabereka ko ibyo bakora tubizi, tukabereka ko ibyo barimo tuzabirwanya twivuye inyuma kandi tukabirwanya dushikamye tuvuga tudatinya yuko bashobora kutwica kuko nabicanye ruharwa, nta nubwo batinya kwica babafashije kugira ngo batinya kwica babafashije babarije Rwigara, kugira ngo se batinya kwica babashyize imbere babarije Kizito waririmbaga, kugira ngo se batinya gufunga no kugira ngo bahemukire baba barahemukiye Karasira wemeraga ko ari Umututsi nyamara akabaza impamvu bishe se n'abavandimwe be na nyina, kugira ngo se bari gufata umuvandimwe idamange bakamufunga ngo nuko yabwiye ngo ndashaka guhamba abantu banjye, ntibari gukuramo umurambo wa se na nyina kabone ko bazaho bahambye ya magufa bakayafata bakayamuha bategeka kuyahamba kubera yuko uraturembeje aho kugira ngo bamufunge, nyamara kuko yavuze ijambo rikomeye banze kurimufungira banga no kurihamya banga no kurizana mu rukiko kuko yari kubaha ibihamya kubera ko yahamagaye Kabarebe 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 gira icyo ukora Kabarebe gira icyo ukora umurambo usohore Kabarebe uhambe Kabarebe wabonye ko bimukomeranya ati singiye gupfa genda bakubambe wenyine, idamange agiye kuburana ati nge nzaburanira kuri radio na televiziyo
banga kubizana kuko yari abari bazi ko agiye kubanika no kubashyira ku karubanda kuko yari azi byinshi bivugwa ko ngo mbu ni ko umuganda avuga umuganda aravuga ngo mbu bivugwa ko ngo mbu ntago nari mpari ntimuzabimbaze ntago nzamera nka Tomasi naho Imana wavuze ngo umunsi bitagaragaye azasezera ku isi n'ijuru byagaragara ko batamuhambye akananirwa gusezera uyu munsi akaba yirirwa akina imipira abantu nk'aho atekereza ko abamubwiye batashobora kubwira abandi bivugwa ko ngo mbu navuze ngo ni umugani uvuga ngo mbu bivugwa ko ngo idamange yari ari mu bantu bogeje umurambo wa Kagame sinari mpari sinzi impamvu batatumye ajya kuri radiyo ngo aburane ariko reka mbabaze abanyarwanda buriya bajya kuburana muri cya gihe bahaburanaga abantu bafatanyije na Rusesabagina mu gukora iterabwoba mwemera yuko hari harimo abantu batari bazwi 20 barekuranywe na Sankara bakarekuranywa na Rusesabagina akaboneka Sankara ntaboneke uyu munsi bikaba bivugwa ko Sankara agendera mu kagare k'ibimuga nyamara nawe yarashimuswe nk'uko Rusesabagina yashimuswe nyamara Rusesabagina nkwa yarajyanywe muri Amerika kubera ko ari Abanyamerika bavuze puresha hano buriya abanyarwanda nuko tutabizi dufite ubushobozi bwose bushobora kwirukanka na biriya bigirwamana byingize ibihangange bikaza kutanya abanyarwanda byahanuye indege kugira ngo bibone amarorerwa bizubakiraho ubutegetsi biragoye kubwira intumva biranoroshye kubwira ba bandi bumva kugira ngo tubashe kwikuraho karengane k'ibihekane nk'uko akavugwa na Barafinda ariko iyo Barafinda bamugize umukomedi bamutega mushiki wa Bamporiki akamuhindura umukomedi ari we yari azi ko aje kumucuri ku bwenge akamubwira ngo banze useke ndagusubiza yajya kumubaza akamubaza tufite imyaka ingahe kugira ngo ngusubize ati ntago ndagira 25 nyamara Kagame amaze imyaka irenga 30 ku butegetsi agahita amubwira ati nyamara buryo ungana nabo uri mu kuvugira ntago ungana nk'ingoma nariye n'izo nabonye kandi nyamara we yarerewe mu Bwongereza atararerewe aho yavukiye ari uruhinja nyuma nyina akimara gupfa buriya reka mbereke nta muhanuzi uhanura iwabo ariko nta n'impigihiga Imana ukuri kw'Imana yo kwagiye kuza kuzamurwa n'usuzuguritse ntabwo kuzamurwa na babandi biyambitse ibyubahiro kugira ngo barwanye ukuri kw'Imana amaraso yamenetse yose aratukura nta maraso y'umukara abaho yose aratukura kuba yose atukura yose ararira reka mbasabe tube ba bandi batekereza kurusha ba bandi batekererezwa tube ba bandi bumva yuko ukuri kw'Imana yo kwaje kutareba niba wowe uri umukobwa cyangwa uri umugore kutareba niba uri umugabo cyangwa uri umusore kutareba niba uri umwana cyangwa uri igitambambuga yo kwaje ari uburakari mwese kurabarimbura yo kwaje ari ugukiza mwese murakira uri he uri mu bashaka kurimbuka cyangwa uri mu bashaka gukira kuba rero uyu munsi abantu bajya hariya bakigira ibihangange bakigira ibigirwamana ngo tuzubakira ku binyoma cyangwa se babandi nabo bakaza bavuga ngo bazubakira ku binyoma kubera kugira ngo basimbure FPR mu rugwiro ibi byose byarangije igihe kandi biriho akadomo ababahamagariye kugira ngo tubivemo mwanze kubumva bapfuye bafite agahinda n'intimba niba tudashaka kumva n'uyu munsi hari igihe tuzumvirana ariko baba ntibazashaka kumva bazumva ko bashobora kurwanirira ukuri niyo bapfa nk'abapfuye barimo kurwanirira ukuri aho kugira ngo bapfe nk'abapfira mu binyoma amagambo asobetse amaganya ntasobanura amagambo ariko ba bandi basobanukirwa na bya bindi byavuzwe na baba buriya reka mbasetse mwari muzi ko umugabo bita Yesu yaje yigishiriza mu migani akumvwa na ba bandi batamwiyitirira kurusha ba bandi bamwiyitirira nyamara ba bandi bavuga ko barwanirira Muhammadi ngo bamene amaraso kugira ngo bagaragaze yuko ngo ari abasilamu bakomeye ushobora gusanga atari bo bazi ubuyisilamu kurusha ba bandi batuje bavuga bati niki twakwigira kuri Muhammadi gishobora kubanisha abantu
Martin Luther King, Thomas Sankara, Fidel Castro, Lumumba, Gandhi. Mu Rwanda buriya dufite umuntu umwe bita Kayibanda Gerigora wisabiye Kigeli atari ku bundi wakomeje ukaba umwami tukagushyiraho Premier Ministry. Kigeli binziba amatwi. Abanze kumva barumviranye bica abantu bacirwa urubanza birangira babafunze babaraho nabakatira. Bamaze kubakatira barangiza babarekuye ngo barekuwe na ministry. Ngo barekuwe ngo n'imbabazi rusange. Uyu munsi birwa bidegembya bavuga bakagira ngo barusha Kigeli kuvuga. Kigeli yaratubwiye byararangiye nta munyarwanda watumye ahunga mwe mwahunze iki cyagi ku buryo Kagame yaza kutubwira ngo rero ngo 59 ngo nibatubwire ibyatumye duhunga Kagame wahunze iki ko wari umwana mutoya iso yagiye kugwa ishyanga akaba umugwa agasi kugira ngo uzudutere isese utume igihugu cyacu kirimbuka kubera iyihe mpamvu buriya nitutitonda tuzasiga umurage mubi ariko nitwitonda tuzasiga abana batekereza icyo bashobora gukora kurusha gutekererezwa n'ibyo twabashyiramo bishobora gutuma batana ngo nuko badasa uzitegereza abo wabyaye niba basa nk'intubo uzasanga umwana asa na nyina nyamara we na nyina mudashobora gusa kandi mwarashakanye none se niba umwana avutse asa na nyina abizire niba se umwana yaravutse asa na se abizire niba se yaravutse asa na se wabo cyangwa sekuru na sekuruza n'ubuvivi ba kera babizire ngo kubera ko batwigishije iyobokamana ngo tugomba kujya mu iyobokamana ngo tukemera yuko dusezeranwa n'umugore n'umugabo kubera yuko twagiye kwicuza kwa padiri cyangwa shehe cyangwa pasiteri bakadusezeranya kubera ko tudashobora kubana ngo tubane tubyare ubuvivi n'ubuvivure kandi bazabane mu mahoro kandi tutasezeranyijwe n'abandi bavuga ko ari bo bazi Imana kurusha abandi. Aya magambo mvuze arakomeye kandi nshobora kuba nyavuze azababaza benshi ni nayo mpamvu rimwe na rimwe iyo ugiye kureba usanga ibintu byose barabigize politiki nyamara bakatubuza kureba politiki ngo yango ntimuzinjire mu bintu bya politiki ngo ntimuzafate ubusilamu cyangwa amadini ngo mubivange n'ibya politiki kuki nyamara bagiye gukora hijya bagera imaka baho kugira ngo bavuge ko bagiye gukora hijya bakajya kwamamaza Kagame imaka aho kugira ngo bamamaze hijya bakakirwa na ambasaderi wavuye ahari niba ari ahandi cyangwa aho ngaho akaza yambaye amakoti atambaye ikanzu akaza kuvuga ijambo kugira ngo bagaragaze ko bamamaje Kagame n'abarabo bahagaze aho kugira ngo babone uko bazagaruka gutwara abacakara buriya byageze n'ahandi batubohaga n'iki byose cyangwa bikagera aho bashakagaze aho bitwaje imbunda nabyo byakwemera kubera ko nizo ziduhagaze hejuru muri Congo ugira ngo se kujyayo bayoba binjirayo bayoba se barasa abandi ugira ngo se satellite n'ibiki byose bakoze ntibireba ariko Imana yashatse uwo munsi yabihuma ariko ikibazo ni ukuyizera urayizera ndayizera reka twese turebe icyo dukwiye gukora kuko ufite igihe cyo gukoresha igihe gikoresha ukiriho kandi umunsi utakoresheje igihe kizagusiga uzifuza unicuze cya gihe utakoresheje wa munsi wagombaga kugikoresha na Kongo yo umuntu yavuze ibyo utumva ugomba kumwita intore ugomba kumwita inkotanyi ugomba kumwita interahamwe ugomba kumwita na Kongo uvuga yuko ngo kubera ko atemeye bya bindi wemereramo ngo ni umwanzi wawe kuki zataba umukunzi wawe kubera ko atakoze bya bindi udashaka mugashaka igishobora kubahuza mwemba aho kugira ngo mushake igikomeza kubatanya harya ngo ni uburebure n'amasura n'amazuru ntaho bitaba ariko kuki abandi batabigenderaho bakagendera ku ndimi bakagendera ku mico yabo batandukanye twebwe n'iki kidutandukanya ni imico n'indimi cyangwa dutandukanya ngo nuko tureshya ubusa abana bawe ntaba gusumba barimo abavandimwe bawe mwese murareshya banyoko na baso barareshya cyangwa barasa nk'intobo tuzibaza icyo mvuze umunsi uzagitekereza nkagitekereza bizatuma twubaka u Rwanda rw'ejo hazaza abana bacu tuzaba gutekereza kurusha gutekererezwa Imana ibampere umugisha.